أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كونما باوروري وانا نتشهد cyane nanone ubusabe bukoreshwa nyuma y'iswala ku ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabwiye Muaz aramubwira iki ntuzareke kujya uvuga nyuma y'iswala uti Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik nyagasani mana umfashe nge shobora gukora zikri no kugushimira nkukorere zikri nkuvuge nkusingize nagushimira kandi no gukora ibada mu buryo butunganye ibyo ngibyo ni ibintu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabwiye Muaz hanyuma no mu busabe abantu dukomora ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu rwego rwo kwegereza Allah kuriya gukora istighfar astaghfirullah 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 اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام لا اله الا الله وحده لا شريك له اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد وبسبب سكرانجيزا وارانجيزا وكفغوتي سبحان الله انشرو ميرونغو تاتونيشاتو الحمد لله انشرو ميرونغو تاتونيشاتو الله اكبر انشرو ميرونغو تاتونيشاتو وارانجيزتي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير زكوازوا انشري جان ibinjibu muislamu ni ngombwa ni nabyiza ko byitwararika nyuma ya buri swala ubusabuka buhozaho muvandimwe muislamu kubera wowe inyungu zawe no kubera kugira ngo mu byukuri wiyuzurize iminzani yawe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ku cyazo kijyana no gukora ubusabe bujyana no kuvuga ngo subhanallah 133 alhamdulillah allahu akbar 133 kuri buri nyuma y'iswara no kubyuzuza ijana kubwuzuza ijana ukoresha ya jambo rya tauhid intumwa y'Imana yaravuze iti uzavuga buriya buryo agakoresha zikri muri buriya buryo nyuma y'iswara ghufirat lahu khataya wa in kanat mithla zabad albahr allah subhanahu wa ta'ala azamukuriraho azamuhunguriraho ibyaha bye kabone nubwo byaba bimeze bingana nk'umucanga w'umunyanja ibi rero ni ibintu bikwereka ko mu byukuri gukora zikiri cyane cyane nyuma y'iswara ari ikintu gihambaye cyane hanyuma ni iri jambo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamd yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir nyuma ya salatu alfajri ryo noneho ugakoresha inshuro 10 nyuma yo ukarivuga inshuro 10 na nyuma ya salatu almaghrib ukarivuga inshuro 10 byanashoboka ukarenza kugira ngo mu byukuri uzamurirwe inzego ubabarirwe ibyaha ukurirweho n'amakosa ibyo byose ni ibintu bifasha umuntu mu rwego rwa zikiri kandi rwose kuva umuyisamo aba yitabiriye gusari ndumva kwicara iminoti 5 iminoti 10 kugira ngo ukore zikiri ntabwo ari byo byakubera ingorabahizi ubu rero ni uburyo bumwe nanone mu masengesho amasengesho akoreshwa imvugo nk'uko twababwiye ubushize kugira ngo umuntu ashobore gukiranuka umutima we kugira ngo ashobore kwera umutima we no kugira ngo arusheho gukundwa na Allah subhanahu wa ta'ala dusoza isengesho ryacu ku kibazo kijyana na zikiri nyuma yuko turambura ikiganiro kuri zikiri cyane nanone twavuze ko tuzaganira kuri Quran nka kimwe mu bikomeye nanone bikoreshwa ururimi mu rwego rwo kwegereza Imana no mu rwego rwo gutakambira Imana no mu rwego rwo kuvuga Imana nyuma yuko tuganiriye kuri zikiri mu bice byose bigiye bitandukanye no mu buryo bwose Quran rero nta muyisamu ngira ngo a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim